Ariko Mana, noneho mva, noneho ibintu ni ukuri kw'Imana bimaze kundambira. Gute umuntu asigaye amara icyumweru nta n'inoti ya 5 basi afite no mu mufuka? Ndebera, ni ukuri kw'Imana, inzara zarashaje, vernis byavuyeho, nabuze na 500 zo kujya muri salon. Ariko Mana, ubu si ibi ngibi koko ni ibiki koko? Ariko ndibutse, ngiye gushaka ahantu nteka umutwe ku buryo ndi bubone nka 5 byibuze. Ndawuteka se hehe, Mana yanjye? Ya. Ntabwo ndi bube hano umuteka, ngiye kugenda njya ku bamotari. Umva, ndashaka uwo nitendeka, mba ndamugerekeraho ko namuhaye amafaranga kandi nta n'igiceri cy'100 namuhaye. Kandi byanga bikunze, umva, niyashaka yaba intambara arayampa, arayampa. Sha, uyu munsi nakamennye 5, 7, 9, 10. Dore soma za bosi nazibonye, na essence nabonye, na kurya nabonye kabisa. Ikinyatsi. Yababa we, mbega umumotari ufite amafaranga! Mana nyagasani we, he, uyu nguyu ntabwo namurengaho. Reka nze nijijishe ubundi mwereke. Moto! Yes. Bimeze bite? Sawa. Umeze neza? Eh. Uragenda se, uri mu kazi? Eh, ndagenda nyine. Ngaho se. Ushaka kujya Ngiye he? Ikinyinya. Kinyaga na he? Kinyinya hariya kuri gare. Aya, burya ntabwo nahagera kuko bameze nabi hari. Ih? Ari abameze nabi mwana, ntabwo nahajya. Hari abasekirite mwana, abakora batwaka ibyangombwa n'imisanzu. Moto, wambabariye kuko ko mwinginze. Kuri we ntabwo nahakugeza. Ndakwinginze, ni ukuri kw'Imana pe, mbabarira. Ntagenda kugenda kugeza ahantu hatari kaburimbo, kuko ntabwo njya kuri kaburimbo hari abasekirite mwana. Yego, ntibamye aho muhungiye nawe ntabwo nahamusanga, ariko akenshi ari abasekirite. Sha moto, ni ukuri kw'Imana, ndakwinginze, njyana. Nyine ko ntabwo nkugeza kuri gare. Kuri gare. Ntabwo nahakugeza. Nase bisaba iki kugira ngo uhangeze? Nyine Sha, njyewe nta wahangejeje. Mva, wenda mfite umusanzu, ariko mfite umute umwe wo Okay, nta ribi. Okay, umwe nta kasike ntawe kibazo, mfite. nta Gusa kibazo. banguye mva batansha amande. Nta Mwana. kibazo moto, nta kibazo. Ko agatambaro mfite se hari ibisi? Eh, nta ribi mbana, nta kibazo. Okay. Ntageza kaburimbo se? Eh. Moto, tujyane neza. Ah, njye ndasengeye mwana, buriya njye byo kubya ngo babe neza. Ngarura, ndimo kwihuta. Eh? Ngarura, ndimo kwihuta. Mbese wanyishyuye? Ngo ngwiki? Wanyishyuye se? Wow. Ahubwo mpereza amafaranga yanjye. Ngarurira. Ese ni amafaranga ariko? Ndaguhereza kasike yawe ari uko ungaruriye. Eh? Ndaguhereza kasike yawe ari uko ungaruriye. Umugize abatekamutwe, mpereza amafaranga yanjye. Mutwe wabinsomyeho se? Eh? Ndakubwiye ngo ngarurira, sinkwaye inoti ya 5 ngiye kujya kuri moto mu kanya. Wowe mu mafaranga ryari? Ngiye kujya kuri moto. Naguhaye inoti ya 5 ngiye kujya kuri moto, ahubwo ikintu nshaka ni uko ungarurira. Urashaka iki koko? Naguha kasike yawe ari uko ungaruriye nawe. Ese urifuza iki koko? Nshaka ungarurira. Mwana, mpereza ariko. Sinabona. Simuta, wangaruye se nkigendera nkaguha Ahubwo ibyawe nyishyura, nawe. ahubwo nyishyura wowe. Ngaho ndakubwiye ngo ngarurira, nutanga iyi kasike saa ndi buguhereze. Akasa kari ngana baka abo motari bava nako. Nta ndi buguherewe, mpereza nawe. Bantu barurire, bantu barurire. Soni, ubwo niwe mutekamutwe. Muri gupfa iki? Eh? Muri gupfa iki? Bigenze Uyu nguyu ajya kuntwara amuhaye inote ya 5, urumva? None tugeze aha ngaha ashatse kubihakana aho ntabwo nigeze mwishyura. Kandi murebye mu mafaranga afite isho, imva mwahita muyabona ko inote ya 5 irimo. Mata ntabwo yakwishyuye? Yewe, reka reka, ntabwo banyishyura. Amafaranga ari kuvuga 5000 yaguhaye nayo ufite mu mufuka wawe? Si uko mpita muvana akoreye. Nabimuhaye. Urumva nayo nakoreye. Ufitemo iza 5 zingahe niba atakwishyuye? Oya, ni imwe gusa mfitemo pe. None se urumva atari yo yakwishyuye? Oya, nawe. Namwishyuye. Mugarura agenda. Namwishyuye. Mujye mureka Mu ibintu gihe atangaruriye ntabwo ndi buyiguhe ikasike. Ibyo bintu rwose Ese mwana, ntabwo koko ubu ngubu tubishaka. ubu koko- Mugarurire yigendere. Ambara mu ngiyi ubu koko. Ntangaruriye ahubwo agize vuba, dore aho ngeze ndimo ndihuta. Ya 5 iri. Oya, inote ya 5 ni dore ngiyi, ariko Yari na nshyashya, singihise yigaragara. None se ubu kuki atavuze ko yaguhaye ya 2? Kuki se navuze utwo ariko kamubwire, igeze ku mbona ndimo ndayabara, wasanga ariyo mpamvu. Ntabwo yigeze Ubu si abibona. umukobwa mwiza nk'uyu urabona. Garurira uramamene 500 ndetse ugize vuba vuba. Ngiye kuyaguha, ariko Yamenye. ntacyo azakumarira. Barabona kuguteka umutwe nabuze abandi kurya, ariwe naza kugutekaho. Garurira, akira nawe ibyawe. Nta soni, ahubwo nimwe bateka mitwe ntimukazaze. Ntacyo azakumarira cyane. Ntacyo kasike izakumarira. Sawa, wemeze tukuva kuri moto yanjye wumva. Ufite umusoro se? Ufite umusoro w'ukwezi? Ndawufite. Munyereke. Sundi igihe imyaka nahuye nayo noneho wose uri muntu ukira. Ni umusekirite. Seke aka nawe ubu nzi ko ngeze kuri mu cyaro, ntawe ndi buhure nawe, none ndibira. Nyereka imiti ibiri. Nyereka imiti ibiri. Uwo muri kasike n'uw'abagenzi. Imiti ibiri wowe gukaraba intoki, wowe muri kasike ubona ko Ariko abamotari kare sinzi ikibazo mufite. Sinkizi pe. Nyine ngiye kujya kuwugura. Mugiye kuwugura kandi mbonye wari ukuyeho umugenzi. Umugenzi wamuteye iki se ko ari aho muhera mukwirakwiza korona? Mukabyara koko. Ugize kumutwara nta gatambaro ko mu mutwe, none nta n'umuti wamuteye. Ubwo nimba arwaye korona. Mukabyara mubigenze ngo basi mbangiye kugura nta kundi. Ariko imbabazi buri munsi. Ahubwo umva, urira moto. Urira moto nkwereke, ubwo nyine nkujyane ku cyicaro. Ndebe ko udatanga 50. Ntabwo uzi amafaranga baca abantu badafite umuti. Nyine ndabizi ko. Ntabwo uyazi? Ino cyunkoni izamba. Inkoni izamba, ibyo bintu bazabihoramo ariko. Ubu se buri munsi nagenza umumotari wa mbere inkoni izamba, uwa kabiri inkoni izamba, ubwo wabihoramo. Nawe ndi kwica akazi kanjye. Mbonye mfite mu kibiri, urumva kagende nawe ujye kunywa amazi. Reka nta kibiri. Ngize n'amahirwe. Utagira 5 rwose, ubwo ntacyo tuvugana. Urira ahubwo. Ngize n'ubwo nsanga n'umudisipline w'umukobwa ntabwo uri bungore wowe. Aha, ibyo bintu mwigize ngo abakobwa, wari wabona umukobwa wafunze umutwe? Ihangane, ni ikibintu nari nkoreye. Hereza nigenda ariko Uzi imyaka umwe nawe ariko ujya uhawe amafaranga. Imyaka yawe ziri kundeba. Nimba wigize umurofa nyine nuko. Hereza. Ko nawe mwihaye kuza mufata mburiyaje, nta kindi mujya mufata. None se tudafata mburiyaje? Ngaho agiserera ugenda. Ese sha irajyana. Kandi ntugire undi muntu ubibwira, fata inko z'imisoro yawe. Gusa nyine Asoni. ko mba nuduhura ujye unca imiyaga nyine. Ye, nzayishiramo imiyaga. Sawa, ngaho komeza ugende. Urumva? Amakuru yawe rwose? Amakuru ni meza pe. Meze neza rwose. Meze neza, ubu mvuye gupagasa. Gupagasa wabonye akazi? Mbonye akazi ngewe, dore nk'ubu umushahara. Kugisha ukuri. Ibimotari biri hariya ni inzezengere. None se? Ibimotari mwana. Usigaye ushinzwe abamotari? Nshinzwe disipurine y'abamotari rwose. Kuva Ubu bajya ryari? kugenda mbafatira imisoro, abambaye nabi udupfukamunwa, abamutwaye abantu nta dutambaro bashyize mu mutwe, abadafite imiti ibiri, ubwo nyine nikunda ngenda mbafatira. Mwana we, wabyinjiyemo ute we, ko nanjye mba numva nabijyamo ariko nabuze aho ninjirira? Nyine bisaba gutekinika tu. None se? Bisaba gutekinika rwose. Wazanshakiye nanjye se ko nzagura? Nzakubariza numve niba bikunda, nibikunda ubwo nzakubwira. Ubaye amafaranga yose nayikoreye. Tubaye nta ntabwo ari ku gashahara maze. Nanjye uzanshakire ukuntu nakwinjiramo, nzagura akantu, sibyo? Nta kibazo, nanjye reka njya kuruhuka, mu kanya ndasubira mu kazi. Sawa, turi kumwe. Iyi telefone yanjye ngiye kuyirambika hano, bya bimotari bica hano ngiye guhita mbirega ku buryo irabyara nk'icumi. Ikimoto kiri buce hano cyose ndahita ngitwara. Kwanza nk'ikiriya kirimo kiraza, kazi nkwereka ahantu mba nitsimbye ukuntu, nitsimba ahantu. Mwana, uranyibutse kabisa. Mufite kwitandira 200, umugenzi nanjye ari nka 500, nayo nkweto kuri 70 koko. Imana yanyibutse, kanze nkwereke cyo nzi, kanze nkwereke neza Ubundi mpite nanjye nza nitore neza kabisa, ewa neza. Akaboro inzara y'amafaranga de kwagira ngo iki Mana uransubize we. Ubundi se abantu, ubundi se namaye hamagara maze nyirya urwara ubundi, ewa kaze nyirya urwara ubundi. Ewa, ubu ngubu nyiri urwara byarangiye, iyi ngiyi ndajya kwishaka amafaranga, urumva byose ni kimwe. Yesu we, mu data we, moto yanjye barayijyanye we. Ayibuza burundu we. Mana we, ese moto yanjye igiye koko, ngo nankurikiye telefone, ariko mana. So no bose ndamubwira ngo ikindege myako nahuye nayo.